Yes, banyarwanda rero banyarwanda kazi urabona ko umuganga ngenge ngoma agiye kuvura umuntu online ndagira ngo rero nawe ubashe kubareberaho ndetse ubashe kubahamagara nimero za ndenge ngoma kuri WhatsApp niyo ngiyo ya Tigo ndetse ya MTN wamuhamagara cyangwa se azose kwabamuhamagara ariko by'umwihariko ushaka kumwandikira kuri WhatsApp wamagara kuri iyo ngiyo ya Tigo birumvikana rero urabona ko atangiye ubuvuzi gakondo ndagira ngo nawe ubashe kubagira ute wahamagara iyi nimero ya muganga ndenge ngoma ni byinshi rero byakomeje kugenda biramuvugaho nagira ngo niba ufite ikibazo by'umwihariko kijyanye n'ubuganga gakondo ubashe kubahamagara n'ubundi nimero za muganga ndenge ngoma aka kanya rero reka kakubera kanya keza by'umwihariko niba uri n'umunyarwanda cyangwa se waba uri umukongomani reka ugire ibihe byiza ndetse no kuryoherwa no kubahamagara ndenge ngoma ndetse agufashe. Mari ibintu ndi kumwe n'abantu abanyanjya kure ugiye rero urabona arimo kuzana iki urabona uko umeze buriya ngiye mpita mbikwereka dore ngo kuri rebamo hariya ujye murika mu nzu ugira uri kubona ibintu reba uko bimeze nimurabibona kandi mwabanje kuvugana bagenda gutyo barakwemeje ayibonye hari umuriro twashyizeho simbikoreyeho muri hari umuntu naheje
Yandere speciose. Ngo ngiye kanyo ndabisoje.